Ndabasuhuje cyane muri aka kanya ngiye kubereka uko tubikuza coin yitwa Holdcoin. Coin yitwa Holdcoin twayimayiningiye muri Telegram, uraza nyine uyishake dore ngiyi isa umuhondo, ngira ngo urabibona barimo baravuga ngo Holdcoin will officially launch on December, we are unlocking the double token. Ubwo nyine ni ibi kuri 16 z'uku kwezi irajya ku isoko, singiye kuvuga byinshi. Ubwo ndakanda kuri hano kuri open play now, hano bafite ama exchange menshi cyane azayilistinga, ngira ngo urabona iyo bita KuCoin, hari Get.io, hari Bitget, hari CoinX, hari Mexic, izi zose zizalistinga Holdcoin. Noneho Holdcoin kugira ngo uyibikuze rero urahitamo imwe muri izi exchange, ngende yihitiramo iya mbere niyo inyorohera, iyi bita KuCoin ndayikandaho, nimara kuyikandaho dore ibyo bari bumbaze, barambaza hano gushyiramo UID, barambaza gushyiramo UID hano. Mfite token 15 n'iyanga, nayisinziriyeho ntabwo nigeze nyikora neza. Noneho ubwo bakambaza no gushyiramo iki, ingano y'izo mbikuza. UID ya KuCoin ngiye kuyizana rero. Ubwo ngiye kureba kuri KuCoin nzane UID yayo. KuCoin niyo nkunze kwikoreshereza. Ndakanda kuri KuCoin yanjye ifunguke. Ibingibi ndategereza amasegonda 3 ubundi nkore skip. Ibi ni byo kwamamaza biba byajemo, ndahita nkora skip, byavuyemo. Ubwo kubona UID ni bimwe bisanzwe, ni hano hejuru hano mu nguni niho uzugakanda. Ubwo UID bayahise igaragara, dore yanjye ngiyi hano. Ubwo ndahita nyikandaho, sorry gakeya sinzi ukuntu bigenze. Ndaje nkope UID, UID ndakora kuri copy. Harimo harahita hazamo ibintu byinshi, ariko nyine icyo nshaka ni UID. Kuyikandaho nyine ikaba copied. UID ni ukuyikandaho cyane, urabona ko ibaye copied. Mpite ngenda nyishyire hahandi bari kuyimbaza rero hano. Ubwo ndahita nyipestingamo hano, shyiremo UID nyishyizemo. Noneho nkande kuri max kugira ngo izo mfite zose zize. Ndabona banankase zibaye 14. Ubwo nta kindi ndakanda hano kuri submit. UID nayishyizemo, ndahita nkanda hano kuri submit. Ubwo bibaye success. Reka ntegereze rero uko zizangeraho. Nuku nguku ubwo byabaye, nta kindi, igisigaye ni ugutegereza ko zizaza. Ubwo biba birangiye hano nyine uhita wigarukira tu. Sawa rero, kora subscribe.